Hallelujah. Abanaziri ntabwo ari ababonye ariko umunaziri nawe we aho uri wose wicaye umenye ko uri umunaziri wa Yesu. Yego. Hallelujah. Hallelujah. Shimi mana mutima wanje we. Yeah.
rwahantu bana sifuye sana tuzamuri witeka icyumiro ko ari kunze bwanya tuke kumva ijambo ry'Imana tuza kunezerwa cyane tuzamuri indirimbo amashimisha kuri mwe twa papa yino mugoro wo kurimbira Imana tudafite amahimba ariyo yose dufatikanye tuza ko twese turi abaririmbyi tuzukize witeka icyubahiro shira mwe twa papa mwe twa Imana yo mwijuru. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ibangahe bataje kwifotoza ariko baje gusenga Imana. Akoka. Papa rabigisirimba cyane. Tiburira mu papa. Papa Yesu Kristo w'umunyanazareti turagushimiye. Turaguhaye icyubahiro Mana. Yesu Kristo turagushimiye kuri Imana yatuzigamye guhera mu kwa mbere, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu. Kwa dushitse muri uku kwezi kw'indwi ni kubwo buntu bwawe ma Yesu Kristo munyanazareti ari abeshi bacitse amaguru ariko amaguru yacu ariko hariyo beshi Imana batanguye umwaka batwamaze kubajana kubahamba cyangwa abandi beshi bahambe hariyo beshi twabonye bariko barara burunda ku mateleviziyo
ariko twe turacyahagarara imbere yawe tuvuga ubushobozi bwawe n'icyubahiro cyawe. Bada turamanuye ubwiza bwa bugira kandi reka mwami Imana munyenazareti ubyagiye ahera mu ijuru dufotora ifoto mana turiko turagutambira kugira ngo nitwegere imbere yawe imbere y'intebe yawe tuze tukwibutse bino byose duhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen. Yeah.
Yanavuzwe mu gitondo ngo ibyo twaje kurondera byakize gute byashobotse byashobotse nimugoroba nimugoroba wo gushima nimugoroba wo gushima poresa sifu ikindi kintu numvise ngo twacyasigaranye abanasiri twese aho turi ngo dusigaranye 20 minutes Where is the money? What was on here?
abanaziri abanaziri mufite imwe mu yo gufashwa cyane mu mwuka baramukontrola zubanzureke baresa special haleluya haleluya bari yambwiza ngo aya maguru ni iki mwishure ngo ni ntizanyo wamubaje ati ngo aya maguru ni iki kandi ngo gatirano ni kagira gute nikagira gute iyo umuntu yagutizize ushaka wamufata neza ukamunezereza kugira ngo ntakwake ataragera umuntu yagutizije ikintu ukamushavuza atagira gute himba mu byose muhimbaza imana aya maguru ko ari ntizanyo tuyakoreshe dutambira imana oya dutizije tumutambire wari mugenzi wangu ntago twasaze nitwataye umutwe oya dusigaranye iminota 15 muri 20 twari dusigaranye subira hariya wari ugeze papa hariya wari ugeze Yeah.
yazutse ku bwacu ke yataza kuzuka yari kuba meze nk'abandi bose suko yeme se kumutangikiriza suko
nk'iyo ataza kuzuka abandi bose bapfuye bari kubageranywa kimwe nawe icyo yari kubarusha nuko yari kuba yarakoze ibitangaza gusa sico yeme tuzamurira ubuteka icyubahiro kuko arabakoze ibitangaza bagapfa ariko ntibazuka ariko umwami ntiyagumye mumva kumusugira gatatu akora mu moye de passe reka dusenga imana twahere saa kumi dutambira imana deliverance iraza izi kuraho twa tuntu duke twananiranye mu gisirimba twa tundi twagiye dusiga twakomeje kuza n'imbaraga mwungera araje dukubita isengesho gusa tuzatwiruka ngo duhuke mu ijabo utundi mu bwiza mu izina rya Yesu mana mu izina rya Yesu uri imana igira neza uri imana ishobora byose tuje imbere y'ubwiza bwawe tugushima tukurata tuvuga ineza yawe tuvuga urukundo rwawe uri imana igira neza uri imana ishoboye byose uri imana yo kwiringirwa ntawo wiringirwa.